Ntabwo bisanzwe, ntabwo bisanzwe, ntabwo bisanzwe. Kuri iyo moto, kuraho moto. Moto ni yanjye, kura iyi moto ni yanjye. Ubu yahezeho, nimumfashe. Iyi moto ni ya moto yanjye, iyi ni ya moto yanjye. Egura moto yawe muze, egura moto yawe. Uretse gatoya, uretse gatoya, no hasi yafashwe, uretse gatoya. Ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki twiboneye n'amaso yacu kuri uyu muganga? Twahawe amakuru, ariko ndabona ibibera hano rwose ni ibintu bidasanzwe. Zamura aho ngaho. Babyeyi, dukomeje gupfukama imbere yanyu tubashimira kubw'umutungo twakiriye. Fungura urebe umutungo wawe, wamaze kwakira umutungo wawe. Yamaye, yamaye! Ibi ni ibiki? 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 Cameraman, egera amafaranga, egera amafaranga. Ibi ni ibiki ko aribwo twabibonaho? Murakoze cyane. Yego, murakoze muganga. Ibi ni ibiki rwose? Nari mfite ikibazo gikomeye, naracuruzaga bikanga, kandi mu bantu bashaka amafaranga ndi uwa mbere, ariko nkayashaka nkayabura pe, nkayoberwa niyo ari kuri gitira, nkashora 2 miliyoni zose zigahomba, nkabona nsigaranye nka 1 miliyoni, ngashaka amafaranga ari kujya akaba igihe kiragera noneho ndakena nsigariraho. Sinzi ukuntu rero nagize amahirwe, umuntu abambwiye ati: "Ujye kwa muganga Rugira, uhajye rwose uzahagirira umugisha." Ndavuga uko byagenda kose maze guhomba, nari nsigaye ndi umutindi gutyo. Uri kumbona, urasa, uri kubona ko ndi umugore mwiza ukeye. Sibonye imodoka yanjye mfite hariya, mfite n'izindi mu muhanda. Ni televiziyo yanyu mukunda, Numa TV Show. Subscribe, share na comment. Turi mu majyaruguru y'u Rwanda, twaje kuri uwo mugabo tumaze iminsi twumva amakuru ye muri bimwe yagenda akora, by'umwihariko birimo gukiza abantu inyatsi, guha abantu ubutunzi n'ibindi bitandukanye. Nicyo kintu kitugenza kugira ngo tumugwe gitumo, tubashe kumenya niba koko amakuru agenda amuvugwaho ariyo 100%. Nge nitwa John, ndi kumwe na Fulgence kuri kamera, aragenda adufasha kugira ngo mu mashusho ndetse n'amajwi bigende bibageraho tanu kwa tanu. Turagenda tugana n'abaturage muri ibi bice duherereyemo kugira ngo tumenye uko ibintu byifashe.